in Samoa record. Black Tiger. This is a homage. Mereza biti kukosi chaka kuhakara ramu duju muziki kukuno muziki mufitemu maraso ya njenda chaka kutangu kurikuwa beti bose na za muye mu muziki dore naraba za muye bajera hejuru none bari mobada chaka kunyereka ko yose bisho boka papeti muziki hena tanjidi ju muziki nebge mujiza mahirwe daba zamura none buri mamura nyereka ko yose bisho boka dore na tanji y'umuziki bibiriga tandatu nandika imirongo n'igiti kivuga ku mabuno yanjye ese ni gute ibyo byose murimo mushaka kubikora reka mba hereza ukuri mugize amahirwe ndabaza muye mugize amahirwe ndabaza muye mbagejeje hejuru none murimo muraza munyiryaho byose mugenda mu neza ba baby bose ati njyewe ndi dawuni ese ni gute ndi dawuni njyewe nabahaye amahirwe yo kuzamuka none dore ibyo murimo muhorera abapeti mwese reka mbahe ukuri kuko sinshaka guhagarara muri uyu muziki 2019 ntago nshaka guhagararamo iyi rapu mfite mu maraso ndashaka guhereza abantu bapeti ukuti bangurukaho boshye ndi yambwa ijya ndihigaho inkoko zabo mereza biti kuko mfite agahinda ku mutima ese abapeti ni gutemba zaburya bamara kugera hejuru bakanyereka ko byose bishoboka mereza biti kuko sinshaka guhagarara muri uyu muziki ngufite mu maraso yanjye mereza biti kuko sinshaka guhagarara muri iyi rwapu kuko rwapu nyifite mu maraso yanjye mereza biti iyo nibutse ya fashi nabahaye muje kuyiniga iriho imizigo yanjye yose ese mwari muziko iyo ngiyo ariyo suka yanjye niyo mpamvu nongeje ingaruka nje kubaho kuri kwanjye mereza biti kuko sineze guhagarara muri iyi rwapu kuko rwapu ndayifite mu maraso yanjye abashaka kunshira dawuni ese barimo barabikurahe niyo mpamvu ntateze kuzahagarika uno muziki mereza biti kuko sinshaka guhagarara muri iyi rwapu ndayifite reka papeti barimo baza bambwira ibyo bavuga byose kandi narabazamuye ndabazamuye mu muziki kugira ngo bose bibereke none barimo badashaka kunyereka ko byose bishoboka.